Murakoze iki kibazo dore kuri Rayon Sports mbere na mbere yego nyanga ngo yariwe ni cyakiro mu gisigaye ku nka yariwe kera ni raporo yarashize abafana bayisigara mbo Rayon Sports ikibazo nyirizina ubwo imbaje ngo inka yariwe kera ubwo nabangiye kureba sezo yayo muri rusange uko yatangiye naho yagiye iba mbi icyagiye kibitera reka mbi highlightinge mu bintu bitatu by'ingenzi ndavuga coaching imitoreze ndavuga kuri kalite y'abakinnyi ndanasoza mvuga ku ruhare rw'ubuyobozi kuko abafana nta kosa nta n'icyaha bakoze abafana bo ni abafana n'ubundi reka mbere kuri iki ngiki cyitwa coaching staff Rayon Sports zishize yashoje itozwa na hari ingingo ijya gutwara igikombe cy'amahoro itsinda APEC hari filozofi uburyo bw'imikinire imitekerereze n'imyumvire y'umukino hari ingingo yari yaramaze kwesitara mu bakinnyi ba Rayon Sports Rayon ni ikipe twarenze tuva ihuye aho yatsindiye APEC bivugwa binugwanugwa ko atazakomezanya na Rayon cyane ko amasezerano ye yararangiye ariko muri rokitoma zagombaga gukorwa mbere kurusha izindi zose ahubwo iri mu zakozwe nyuma y'izindi zose Rayon Sports yatinze kuzana umutoza mukuru ariwe Yamin Zerfani gutinda kwagera kwa Zerfani byatumye adakora precision n'abakinnyi yaba araba hari ingingo yari afite ndetse na ekipe yari yaguze uko gutinda gukora precision biri mu bintu byatumye Rayon Sports umutoza gufatisha bisa n'ibitinze ku buryo nyuma yo gusezererwa muri confederation n'utundi tuntu tutagenze neza muri match eshanu za mbere za shampiyona umutoza ahise agenda kare cyane nta mezi atatu yamaze muri Rayon yari agiye abantu barafite aho ngaho nashaka kongeraho ni ukuvuga ngo iyo utinze iyo uzanye umutoza atinze rekwitoma kenshi zikorwa n'abantu nane niyo scouting cyangwa se abashinzwe gukora rekwitoma muri Rayon Sports baba bakoze rekwitoma batagendeye kuri filozofi z'umutoza uzaza kuko ntabwo ari wagizemo uruhare ubundi buryo bwiza bwo kubaka proje ni ngo umutoza araza akabanza akareba ibihari akavuga ngo abakinnyi nkurikije imitekerereze yanjye filozofi yanjye abangaba ndabona aba bakinnyi rero nagumana hanyuma rekwitoma twakora niba bishoboka ndashaka umukinnyi ukina umunani mu buryo bumeze gutya ukina ku rw'iburyo cyangwa umuntu ukina muri bucya n'ukina mu mutima defense n'umuzamu nk'uko uko tuvuga n'urugero Eric Ten Hag yaje akavuga ngo shaka umuzamu ukoresha amaguru ibi byari mu muri filozofi ze uburyo ari gutegura proje iyo umutoza rero aje kuri Amel Zerfani yaje amare kritema amenshi ubundi ya Rayon Sports yakoze muri n'umwaka w'imikino Rayon Sports amaze kuyakora turavuga ngo umutoza araje kandi ni ntangiriro z'umwaka ariko ntatangiranye n'umushinga we uko yakabaye awutekereza aho ngo nicyo gituma akenshi usanga umutoza kuza atinze mwe mugakora rekwitoma mugendeye uko abayobozi babishaka cyangwa se n'uburyo abantu barimo babikoramo nabyo bituma umutoza agorwa no kugira ngo imitekerereze azanye ni nk'uko umutoza azagafata ikipe mo hagati ufashamo ikipe mo hagati burya biragora urwara no gushaka amanota ariko kugira ngo uzane filozofi nshyashya akenshi umutoza azayiye adabuta kubyo ari bihari akagenda akoramo adjustment nto kuko ntiyatangira from scratch kandi uje usanga ikipe arimo hagati iyo umutoza aje rero nawe asanga rekwitoma zarakozwe nawe ntabwo cyakira kugikora from scratch cyangwa se guhera kuri zero biba bigikunze kuko bagiye gufata abakinnyi we batajyanye na filozofi kandi ntabwo abakemerewe ko ahanagura abakinnyi kuko asanga kenshi isezo isa naho igihe rekwitoma bakenda kurangira ntabwo cyabaye rero umutoza atinda kuza mu mezi nk'abiri n'igice atatu yaragiye amaze kugenda wari umwungirije ariwe Mohamed Wade yasigaranye Rayon Sports arayitoza yewe navuga yuko fazari yagiye kurangira abantu babona ari sawa bavuga bati hari ibyo wenda atafite nka experience cyane ugereranyije na Zerfani n'undi Wade yari umwungiriza batari kukunda koze zimwe muri match situmiye APEC ya fazari uziko banganyije itamutsinda none yayitsinda baravuga bati uyu muntu ahubwo ni uwo gufashwa akagira ibintu runaka yongererwa ekipe simbi yasunika agasoza sezo muri iyo faze y'akaruhuko gatoya yajemo tuva muri fazari
kwitegura faze ritumu suko mu Rwanda tugira igihe hafi cy'ukwezi n'iminsi micyacya karuhuko abakipana nakoramo recruitment yego Rayon Sports yari irimo iratakaza abakinnyi ubwo baragendaga bayisohokamo abahise n'undaza kubigarukaho Rayon Sports yari irimo irakora amanama y'urudaca yibaza n'ibigumana wade cyangwa itamugumana Rayon Sports abakinnyi barimo baracyererwa kugaruka mu myitozo babare batamare na ba Ojera na ba Ojera ni nako ari cyerwa umuzinga nawe yari arimo aratinda gatoya ikongo uko kudatangira neza faze retour ngo abakinnyi be bahagereye igihe bakora imyitozo bakine match zitangira faze retour byibura aho basoreje faze re iyo note basorejeho uko kuntu twari dufite icyizere ngo bameze neza bayikomerezeho bahise batangira bari hasi kubera utubazo none dusa n'utwabaye mbere gutangira imyitozo ya faze bitegura faze retour bakenerewe no kutaza ko abakinnyi b'inkingi za mwamba kugiye batangira bakubitwa match zagiye kuba eshatu za faze retour Rayon Sports yamaze kugaragaza intege nke apera amaze kwisiga nka kwa kundi umuntu kabisa yamaze gukata ikorosi wowe utaranahinguka magari apera burya yari yamaze kugenda niyo hatangiye kuza igitekerezo kivuga kiti uyu wade n'ubundi ni umwongereza kabisa n'ubundi nta experience ibisa amakosa kweri ni gute dutozwa n'umuntu utari umuzungu Muri zitangira kuvugwa batundi umuzungu abakwiye gusimbura undi muri Rayon Sports bati dukeneye umutoza ukomeye kabisa ufite izina ibintu biba birakomeye wade abamara muri kuye mu kumurekura haza uyu mugabo wundi ari naho hari Julien abatoza batatu muri sezo imwe umutoza amaze igihe kinini atarengeje amezi ane muri ekipe naho atatu wenda ane cyangwa se n'undi atatu n'undi uje gusoza sezo ngiye mu mutwe w'umukinnyi ubwo niho ninjiye umutoza ni belief ni ibyo wowe uzera ni filozofi ni igena ntekerezo numva ibintu gutya therefore turabitwara gutya turakina gutya formation nizereramo wenda ni ugukina kane gatatu gatatu undi wenda ni kane kane kabiri undi wenda ni gatatu gatanu kabiri abakinnyi prefera mpitamo gukinisha kurikije ubuhanga bwabo n'uko bakoresha imyitozo njyewe ikipe yanjye kanaka ntiyaburamo undi kanaka ntiyaburamo undi ati kanaka ntiyaburamo hakabamo impinduka mu bakinnyi za hato na hato Rayon Sports ntigeze igira igihe cyo kuba stable mu bijyanye na coaching ntigeze igira igihe cyo kuba stable mu bijyanye n'abakinnyi ntigeze igira igihe nyine cyo kuvuga ngo ifite igitereko ifite aho iri iyi niyo identity iyo Rayon Sports for this season bizigeze biba icyo ngicyo cyashekinzwe cyanyeganyijwe no kutagira umutoza wavuga ngo bagendeyeho muri iyi sezo takontera kuri mukeba dushaka kunenga froje ibindi ariko akakaragirita kagi kakibahetse gatumye bagiye gutwara shampiyona ndetse bashobora no kwitwara badatsinzwe nubwo hari ibyo ntemera kuri froje ariko hari icyo ntemera kuri apeli byibura pasiyanse yabo yatumye ya kipe ubuzingo ni Paverzila ubuzingo ni Clemana Yunus ubuzingo ni Christian ubuzingo muri Mediane najya gusimbuza ashobora kuzana mu Claude mo hagati ubuziko Regra Stata wenda ritaje uruhanga ubuziko ruboneka afite umwanya ubuziko Mboma naho ari muzima kina at least hari ibintu byibura do base bihari nubwo wenda bitabaye ijana ku ijana ku patience cyangwa ku kwihangana umutoza hari imbuto zabyo ziba zihari uko kujagarara muri coaching icyo ntugisengere ndagishoje Rayon Sports kiri mu byayikomye mu nkokora inambutse nagiye muri karitsiye z'abakinnyi icyo ni icya mbere navuze bitatu Rayon Sports iyi ni inkuru mwese muzi biri kuri kaburimbo yatakaje abakinnyi bakomeye yari ifite abisigaranye barasanzwe Rayon Sports yatakaje kapiteni Rwatubyaye ushobora gukina mu mwanya we ni njye Ndahimana ndetse na Master mucyo rero ngomba Master na njye Ndahimana Rwatubyaye barusha umupira ni nkandahanirwa abo ngabo babiri bose uvuze iyo si imyanya yabo Donatire uko kuba ari uvuga ngo ni ukwifashishwa kuko bose n'abakinnyi bakina hagati bakina muri back cyangwa se ibyo twakwitanga ndengane mezi nishake nemewe wenda nana n'uri musore wanyuze muri apeli no muri Kiyovu Aimable Nsabimana nawe urabizi yuko Rwatubyaye kurusha umupira ibyo si
icyo kuganira mitima nago yarahari oya wije muri match ejo turikora ibikino muri muri gore muri squad ndacyari muri reyo nibibazo ifite nyine bituma ikubitwa buriya munaga kwitwa match mwereganishije bari bakubise buriya umuntu akubitwa hari ibintu byinshi byagiye byihuse kukubitwa nimo kugwa kagurwa rumusu unanirwa kurya neza ukazajya kwivuza nyuma y'amezi atatu waratiki ibyo biri kuba kuri reyo watubyaye aragiye mu shikupi kuri mediane imvune y'amajariwa ndi kubwanya ba ekiperateri babiri bakomeye mu rwanda uwa mbere y'imajariwa uwa kabiri ni sefu abandi mwihangane nicyo niko mbyemera majariwa iriya mvune ye iri mu bintu byishereyo wambwira ngo kanamugire yabaye umukinnyi mwiza yego ariko burya iyo apfa kuba mwiza akaba mwiza ari we wenyine ariyo posite yonyine yagize ikibazo umbwiye ngo kanamugire ahagaze imbere ya defense ya mitima na rwatubyaye navuga ni n'udukosa akora araza kugera defense tubakinga ni amakosa umbwiye ngo ni we wenyine kanamugire wagiye ariko byibura arakina namwerekeze ku munani arakina n'uruvumu ku icumi navuga ngo ibyibura afite abandi bamediateri babiri bakomeye bakina iruhande rwe uyu munsi nanone mwese muzi ibyo yakoze ruvumu yasubiye iwabo muri kongo yivanga mu bintu bya politiki bitamureba ajya gukora amakosa ibyo ngibyo ni karite nta muntu utazi ko twirengagije ibindi bibazo bye bya politiki twemeranye ko playmaker mwiza ari mu rwanda ndetse na MVP best player ari mu rwanda mbere y'uko akora ariya amakosa yari ruvumbu twemeranye ruvumbu yari wa muntu ushobora kurirayingaho akikorera ikipe ku bitugu babita batazumani mu cyongereza wa mukinnyi uhindura match kigize gutera ekufurenye muri mace nyinshi ikurikiranye mace na kufura mace na kufura mace na kufura mace na kufura byari ibintu byatumaga buri mufana wa rensipo aravuga ngo ini him muri we byibura nshobora kubona icyizere cy'uko ikipe yanjye ishobora gutsinda uyu munsi hano nini urwikira icumi rya rensipo umugaragu ruvuga ngo mwerekeze bagusunitse ku icumi ubu ngubu babashyiramo ba karisa rashidi ku munani cyangwa se ba noneho amanu uyu nguyu ejo manu niwe wari ku munani ufashe manu na karisa rashidi ukabageranya na ruvumbu navuga ko ari wafashe umwanya we mo hagati nuvuga ngo icumi barisiga barikinisha muherekeve ariko muherekeve uburyo bwe bwo gukina ntabwo gukina rya cumi ryanjye kuko muherekeve n'ubundi aba mwiza iyo ari gukina ibyo twakwita munani cyangwa se kimwe twita bogisi bogisi umumediyateri ufashe ikipe bugarira bashaka umupira akanayifashe ikipe irimo gusatira arafashe cyane mu byitwa bolo orientation kumwe zengurutse umupira bintu byo gupasanya ariko ibyo gukreya burya byari bya ruvumbu ibyo byo gushyira imipira ku isahani ugasunikira umwataka ku buryo umupira ubona ahantu we ari buze kwinanirwa ntabwo ubundi yari karite yamuhereje hanyuma Rayon Sports yatakaje Joachim Ojera ubwo abaye uwa kane nemera ko mu bawinga beza bari mu Rwanda njye ku bwanyu umwe mupanga bawinga bawe uruhande rumwe nari kuba Ojera undi nkaba ikirongozi wa Kiyovu ubundi njye niko nemera bawinga bari mu Rwanda batangiye sezo akaje uyu mukinnyi ufite iriya fondite wihuta ucenga udiri bravo fota ukreye ibitego ukorerwa amakosa wa muwinga uderanje wa wundi umuntu umufasha abamwumva abatabaza n'umusenta mbakati mwe n'umufasha arangije arihuta ni mubi nta muntu utazi Ojera n'ibintu yakoze muri Rayon Sports uwo yaragiye uyu munsi wa none ngo hari ba Tuguma uya Sene ngo hari ba Iraguha Haji ngo hari ba Pascal Petit Score ngo hari ba Yusef Rabo asubiye inyuma uhita ubyumva ko ntabwo levo ye n'abamusimbuye bingana yego abo ni bane abo bayoboye ba kane Rayon Sports yatakaje Esenu uwari uwa gatanu rutahizamu ushobora kuba wateye Esenu ntiyari akomeye cyane ariko Esenu mu ngo Esenu ubwe ararusha abandi bataka bose Rayon Sports ifite kuri uyu munsi ushyireho Charles Mbaru ushyireho uyu Gomisi uwitwa Musa Esenu mu buryo bw'imikinire hari ikintu abantu bose hari ukuntu ureba umukinnyi gusa bavuga ngo Musa Esenu ngo niki bamushinjaga ko Mbaru ayifite ashaka kuyitwara akoresheje ku kirenge ntibiribuze gukunda ariko ibyo byo ndakubwira ko umwe muri ba rutahizamu ubu ngubu bari ku isi uwo ni kuvuga Erling Brandt Haaland ntabwo afite karite yo kuvuga ngo ngiye Mbaru nayikura hagati ntakenga umuntu ngiye nk'orienta nkajya muri sivase nka tine ntabwo ntibabataka uburyo ngo we ayorohereza abademediateri gukina akora muvumo ukamushyirira imbere waba uri ku kirenge awukeneye gukina rimwe waba uri mu kirenge cyane cyane noneho karite urabona za santire za serumugo uzerewe ngo basigaye zitera akaba urumuntu azi ubu Charles Mbaru arasohoka ariko yafashaga kuko n'ubu abo bataka bari ubu ngubu ntawasigaye urusha Musa Esenu ukurikije uko yari
babanzamo wowe na uri umufana wabo ntiwumva yuko yahuritse ku rwego rukomeye cyane ico cyari cyakagaruka cyitu kigisengeye turagikimuye hari ikintu siganye icyano ubuyobozi bwa Rayon Sports mwarukise nabi uburyo bwo gukemura ibibazo by'abakinnyi bagiye byari kujya ku isoko mukagura abakinnyi beza kubera ikine sister ku bakinnyi kurusha ahandi hose ikintu cyitwa kalite y'abakinnyi ikintu cyitwa ubwiza bw'abakinnyi nibo bantu b'ingenzi mu kintu cyitwa ikipe y'umupira w'amaguru wahembera ku gihe waba ufite abafatanyabikorwa abafana baba ari benshi waba ufite perezida ufite igitsure na perezida wa Rayon Sports wubashywe waba ufite ibintu byose waba ufite na stade wanayubaka pe wanagira n'amafaranga ikipe ikaba imeze neza ibintu byose ari sawa ari salama salimini wa mugari w'abaswahili ariko udafite abakinnyi niwo kugira urusengero mudafitemo imana sinzi uko icyo mubo mukuru niwo kuvuga ngo mufite radiyo mudafite frekanse muvugiraho wakora studio imeze ite wakwita abanyamakuru bameze bate burya nicyo radiyo rwanda yicisha abantu mutiringa ibintu byose ariko usanga ifite nk'iminara 20 uragarika uwabishaka utabishaka urapfa nta kundi wabigenzi yakiri ibiri mu guturitse n'ikipe y'umupira w'amaguru ni uko imera funga detaye ugomba kuba ufite abakinnyi bakomeye Rayon Sports yabaga ahita afite rutahizamu ukomeye Rayon Sports igeze aha ikoresha test ibyo si amakosa ngaho Rayon Sports ngo diyara ngo kamara uyu kamara wagiye yaba kamara wa mbere wabagiye wanyuze muri ya igarukamo wabuye waje afite ibintu by'ibyuma ngaho Rayon Sports n'uyu gomisi waje muri test Rayon Sports iyo kipe reka mwibutse mbokota yaraje muri toro ushyiremo ba mugadamu Rayon Sports muribuka karebu muribuka Rayon Sports yabacabarara abajire buri mwe muribuka abajire buri mwe ngo bitego 20 muri sezon muribuka badiara muribuka bakasirye muribuka murayibona Rayon Sports ukuntu yabaga imeze ubundi uyu muntu ni n'icyo afasha Rayon Sports ufashe kuna posti mwenda rutahizamu uyu ni wa muntu uhagurutse abafata rero ni igihe idafite asta ni igihe idafite umustari abantu bitirira ikipe bahekesha ikipe ngenderwaho wa mukinnyi w'amagara randevu nyine w'abareyi w'abashushu w'abareyi icyo kintu Rayon Sports yakoze amakosa muri gutuma yaguze nabi abakinnyi batari ku rwego si kuri ba rutahizamu gusa no mu yindi myanya abo bakinnyi b'ingenzi bamaze kuvamo ibisubizo byanyu ku isoko byari piwa byagera ko byari piwa ubwo rero ikipe yataka icyo kintu cyo kuba yaba ikipe ikomeye mu buryo bugaragara tuzo afite filozofi ziwe izo filozofi reba bakavuga ati umukinnyi runaka ubwo uwo ni urugero Makarista ni mwiza ubu ariko mu gihe kiwe ntabwo yavugwaga nk'uko Kayisedo yavugwaga kuko Kayisedo niwe muntu wari uri kuri top mediateur barimo baravuga mu gihugu cy'ubwongereza amakipe arimo arabashaka ariko Makarista ni ngo umutoza Jurgen Klopp yamuze kubera ko karitera arayibona ko ifitinga muri filosofi so iyo rero tuvuga rero ushobora no kuba ufite abo bakinnyi bahari ubu ngubu ariko kubera ko umutoza ariwe wigiriye uhari kugira ngo abazane filosofi ya restablishinzi iri hariya ntuvuga ngo uyu mukinnyi yaza ari Charles Bale kubera ko akina ibi ngibi araza fitinga muri filosofi yanjye naza agahuza ibyo kintu cyo kuba uwo yarabashije kudetekta umukinnyi akabona ko afitinga muri filosofi araza resulta zikaza kuba icyo kintu cyo rero abo bakinnyi batari beza niba uwazanye umutoza atinze ariko niba urazana ba bakinnyi bari kuri top ku buryo abo bakinnyi baza korohereza umutoza kuba yakwitwara neza nk'uko Zidane yaje asanga ikipe iteguye ikamufasha kuko ntabwo ari Zidane watwaye Champions League eshatu ngo abakinnyi bari karite bari beza bari bahari bafashe umutoza kuba nawe yagira izina so ndavuga ngo ntabwo kuko nigeze kugera ko kuba umuntu afite abakinnyi hari kuzana karite ariko none akaba gukora rekrutoma bijyanye na filosofi zawe bituma abo bakinnyi baza kuranye babaye beza yego mu kibuga rero riga Bugesera ku munsi w'ejo niki Bugesera mu by'ukuri yicishije rero ikintu cya mbere tugomba kumenya Bugesera yari yafashe abakinnyi bayo babanza mu barindwi harimo na rutahizamu wabo Elija bamushyira kuri benchi babashyira kuri benchi yafashe barindwi babanzamo ababanza hanze hari ingingo aricarira yaravuga ati tuzemo ikipe ya kabiri Rayon Sports nishaka itsinde mu cy'amahoro igihemba bikiye match ya shampiyona kuko Bugesera ku mwanya 15 abantu babyitiranyije bagira ngo ngo ni bya bindi akaje mwagarutse ngo yemakuru y'umutari oya kandi umutoza afite imibare ya ruvuga abakinnyi be abatuvurira match yabaye nk'inyongezo ni inyongezo cyane ariko dore ikintu kiba kuri bano bakinnyi baba ari abakinnyi ndavuga ngo mu ikipe ya kabiri
abo bantu bafite umutima wo gushaka kwigaragaza baba bafite inyota n'ishyaka avuga ati umwanya mwiza ko ikumutoza icyo ashoboye nari naramuzaho menera reka nigaragaze aba bakinnyi rero bagiyemo yewe na babandi bane babanjemo babanzanyijemo n'abasimbura nabo yabakuyemo umwe babanza mu yongereza n'abandi basimbura ariyo yasoje gutsimbwa n'ikipe ya kabiri bari bafite ishyaka ku rwego rwo hejuru gusa ngarutse no ku cyabaye ubushize Rayon Sports na Etincelles bitatu hari uburyo yego nubwo yabaraga abakinnyi barimo mitima yes ikabara n'uyu musore Rugingo sinanavuga ko wenda igice cya kabiri Rayon Sports yakinnye nabi igice cya kabiri yaragerageje kibona n'uburyo nakwita bw'amapenalti umusifuzi akavuga toya ntabwo arizo isefu aho hari umupira ateye n'umutwe baravuga ngo bakoze n'ukuboko hari umupira wa Charles Barry yavuze ngo bamuteze n'utundi n'utundi nyamugeza hari penalite yarekaranye ibyo byabazwa abasifuzi n'abazi iby'amategeko y'imisifurire ariko icyo ntabona ari nacyo ndashaka ko abafana ba Rayon Sports batahana uyu munsi rusize kubaranga bagitindeho ndashaka ko tubyizanye ukuri tureke hari ukuntu umuntu wamubwira ngo wakomeretse aho gushyiraho umuti reka tworoshye akantu k'agatambaro cyangwa k'agapamba ntabwo uburyo buri gukira Rayon Sports sinshaka ko yishima y'imisifurire hejuru ndashaka ko tubyizanye ukuri Rayon Sports yadominye Bugesera bigaragara mu buryo bw'imikinire Rayon Sports agize icyo bita proper display ku rwego rudasanzwe Rayon Sports yari iri hejuru ku buryo isifuro ariyo yananije Rayon Sports yaremye bwa buryo butabaho budasanzwe muri match yagize ya possession 70-30 yateye ya mipira igarukira mu murongo w'izamu tuvuge ngo habuze amahirwe tuvuge ngo harimo inazi wenda ngo wenda ngo bayiroze murimo ujya muvuga ariko bambare barabigushije bimeze bite gusa bimeze bite nibyo ushaka kuko hari ikintu twibeshya mu Rwanda cyo kuba umupira utari dangerous cyane nabonaga nabi kuri polisi yavuga ngo polisi ngo awushije agasoge nakwimye bokisi nuri gupenetra ngo ndeme mu bwa buryo bwa nyuma bugaragara igitego yawushije nabonye kigaragara hari baro bahaye Yosefu bayigaruye niba se mugwa yimuhaye Jeremy ngo defanseri arayitumura ayitera hejuru ari muri metero nk'eshanu z'izamu niyo baro navuga ngo yari yayindi irangiza ibintu twemeranye ikintu kintu uvuye yanga tureke kubeshya abantu ndagira ngo dufashe ikipe kwimenya kugira ngo inamenye n'ibyizakora sezitane sinigeze mbona yanyota ekipe nini nkuru nka Reyo izi ko iki gikombe aricyo cyongere cyo kuramira gihari izi neza ariko iki gikombe gisobanuye yuko nigitwara uyu mwaka itaba ifite umwaka w'ubusa nta gikombe yatwaye sinigeze mbona Rayon Sports ibwira abafana ngo ninagera kuri finali munyizere ikintu cyitwa gushamburiya ndi kubura ubwo iyo agresivite iyo nyota izo mbaraga mu buryo bw'imikino icyo bita toto dominance gucisha bugufi Bugesera ikicara ikiga igakubitwa igitego hakiri kare ikajya kudefanda ikamerwamo icya kabiri ikajya kuruka yariye bibiri yanihebye ugasimbuza mu gice cya kabiri ukayikubita icya gatatu yari ikipe ya kabiri mvuga yageze mu ikipe ya Bugesera iba igomba kurya tatu Nyarugenge ntabwo mbwira ngo Bugesera iraza nyuma y'ibyo Etincelles hakoreye bitatu na Bugesera ngeze kunaga mu izamu ngo mbwire murangire abasifuzi ntabwo mbwira abasifuzi kuri Etincelles ba bitatu ntabwo mbwira ngo abasifuzi kuri match ikurikiyeho iriya esanovapa abakinnyi ba Rayon Sports batangiye kubivuga imikino ishinzwe ntabwo bari kuryoherwa nayo ibintu by'abadefanseri batatu kiba bikunze yego harimo manke ya karite nemera ariko sindi no kubona ukuboko tushe y'umutoza Julien Med kontre nubwo nemera ko abakinnyi sinisubiraho ku cyo navuze mbere abakinnyi be bagira ikipe ariko hari no kuba mu by'ukuri mugaragu abakinnyi reyo ifite kudatsinda ikipe ya kabiri ya Bugesera ibyo nabibaza umutoza pe namubwira ngo ari APR yagutsinze ari polisi yagutsinze ari Kiyovu yagutsinze naza nkakuvugira nawe ngo ni coach nibyo abakinnyi ba ziriya kipe barakurusha ubwiza ikipe cumi na gatanu iri kumanuka ikipe ya kabiri noneho uri i Kigali nta nubwo ukoze reyo
position utsinzwe match ya Etezeri bivuga ngo nagombaga kubona ijambo rya usharire bwa kuzumeze nyina ya kubiri uko nyina bakindi bakumva nagombaga kuyipimira kuri equipe ya Bugesera nagombaga kurya bitatu Julien Mete nawe n'umuntu wo kureba ikomeje ngo icyo kintu cyari mikino bita ngo character attitude ruvuga ngo ibyo hejuru yabo bakinnyi hari ikintu ubona umutoza ashyira mu bakinnyi ku buryo umukinnyi arakina ukabona imitsi yarezwa ubona ko umuntu arimo arashaka resili kikabura ariko ikipe yakinnye ibyo mubwira ni ibi ruvuga ngo urebe ishyaka ejo bundi bwo kuko turi mu gikombe cy'amahoro urebe uburyo gasogi ni izina rito kuri polisi nushyira abakinnyi ku munzani gasogi iri hasi ariko kubera ibintu abakinnyi baje bashyizwemo bihereye ku muyobozi arabimanuye bijye muri coaching staff icyo kintu cyitwa fighting spirit kurwana no gushaka intsinzi ku munsi w'ejo kuri Rayon Sports ntabyane ibyo bitandukanye n'ibyo twabonana kuberaga kuri gasogi muri kimwe cya kabiri twabonye imbere kipe ya polisi ngo kuri ino match bipfa bidapfusha ngomba kuza kubona resulta ku munsi w'ejo ubonaga ko abakinnyi barakina ari relax ubona ko bari gukina ukagira ngo nta kintu barimo kandi uvuga ngo iyo match iri gukina iri gukomanga ku muryango ya kipe yajyaga iguhagama ariyo ikipe ya APR muhurira ku mafinali menshi yarabereretse yavuyemo nibura uravuga ngo ahangaha mu makipe asigaye nijye ufite dominance nijye zina riremereye ryo kuba nakina ku buryo n'iryo zina ubwaryo riza rikemplika no mu kibuga tukabona ikipe iza kurushinga iyo rero character iyo fighting spirit iyo attitude abakinnyi batutabonanye ku munsi ejo bikwereka ko n'umutoza mu buryo bwo gutegura na match rokote mentale cyane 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 cyo mu mutwe aricyo gikora cyane ku mutoza Julien Mete ibyo nakina bizi tugeranye ko Rayon Sports rero rwose ntabwo ari nziza hari match returu hari match returu cyumweru gitaha nafata abakinnyi be b'ingenzi abahuri kuri match ya shampiyona kuki akwiye kubaruhura yego umbwiye ngo retsinzwe gatatu birasa nabi nibyo ndabyumva kuko batsinzwe na Etincelles batsinzwe na Bugesera bongeye gutsindwa na Bugesera muri shampiyona muri weekend byasa nabi umukino wa shampiyona uri Bugesera ariko iyo match nakwemera nkayisakrifiya ntaribyo ariko nkaba mfite ba bakinnyi banjye 11 nzakoresha kuri match yo kwishyura ubu Bugesera n'ubundi mu cyumweru gitaha mu mibyizi nkabategura nkabaganiriza nashaka ngasaba rukare hakiri kare ku buryo abakinnyi banjye bakwinjira nko muri rukare nk'ejo ku wa gatanu bakazayisohokamo turangije match retour ya Bugesera ngakora ikintu mugaragu yaranze mu kanya cya travail mental ku rwego rudasanzwe ariko nkanicaza abakinnyi b'abasinya barimo ba mitima barimo aba ba kapiteni muri Kevin nkaganira nabo nkavuga ngo dusase inzobe nkumva ibitekerezo byabo niki kiri gutuma tutagira resulta ibyo batamubwira twe barabitubwira abakinnyi bishimiye uburyo ikipe iri gukinishwa biriya bintu by'abadefanseri batatu barabyanze pe baravuga bati dufite gakondo y'abadefanseri bane twari tumenyereye imyaka myinshi twakayigumyeho tukayisuzanyamo sezo ibindi ashaka kuzana bishya akabigerageza zitaha ibintu byo kubikora byo gucokoza ibintu kugerageza kuzana ibintu bishya muri mid season byagoye abakinnyi nashaka nk'uko hari ingingo yabikoraga hari ingingo yari afite intego yari irimo ruvumbu ikabamo rwatubyaye ikabona muhirikeze yarabishaza akavuga ati nushake murambye 11 mwitoye mu mezi uzi icyo bifasha abakinnyi aba grand joueur ntibakubeshye bakubwira ati kanaka aradukubitisha kanaka dukinisha neza warangiza ukaganira n'ubuyobozi bashaka bagashyiraho prime extra idasanzwe bashaka babakubere gatatu motivasi idasanzwe Ruben Ingabo rafiki yabo umusore w'umuhanga cyane uzi mu bwenge nubwo abantu bamwe mbona bari ku ahantu hanga Ruben Ingabo muri utera Rayon Sports umwaka unanga yaje kuri Radio Rwanda akazi kashinzwe no kuvugira ikipe nta itoza Ingabo yaje kuri Radio Rwanda buri gihe Rayon Sports yatsinzwe inshuti yanjye Beninga warasa n'umuvugizi wa Iraq igihe cya Saddam rwose Bagdad turayifite birangira bayihashe rwose bintu birakomeye cyane ngabo ihangane sha kipe izagera ko izajya ku murongo bazagushimira ndabizi ngabo njye rugaruke ntutinye nibyo nshaka kuvuga mukore mobilisation na ba Claude n'abandi bareye umuhagutse abafana niyo mumanura icyo bita abantu Bugesera hariya amaco yo kwishyura mugaragaze icyo kintu cy'uko
nafata ikibuga mukakibuye ikota mukakigira cyanyu bugesera mukabifungira amazi n'umuriro mukayiciye akarongo kangira narengo mukayibwira muti nkuva hano kandi ayiwawe ikipe mushyuhane kubona mukamusinziriye hari ingingo arabagarika kandi bugesera ntacyo ihomba ishobora no kubati nishake nyikuremo ningera kuri finale ntabwo nanjye muri mu mateka azabemo ko nakinye finale ariko mubaza akabazo kamwe twigendera ese ko rero yatsinzwe na Bugesera Bugesera igize iki ikagera kuri finale ese ko Gasogi yatsinze polisi Gasogi igize iki ikagera kuri finale mbibutse kano kantu ubu ngubu tubonye finale iriho Gasogi n'ikipe ya Bugesera iyatsinda muri zo yahagarira u Rwanda muri Champions League icyo kintu abantu ntabwo bakibuka rwego ngo CAF iri muri fase za nyuma zo gukuraho Confederation Cup hanyuma ikintu cyitwa African Super League kiriya African League kiriya gikombe batangije kiri cyakinwe na za Al Ahly cyatwawe na Mamelodi ngo bagafata amakipe akomeye ku mugabane wa Afurika akaba ari cyo kinabuze kugeza ubu muri 21 noneho bashobora kuzagera 28 noneho ngo bagafata ya yandi yakinaga igikombe cya Confederation igikombe cy'igihugu iwabo yego yabagara twa igikombe cy'igihugu iwabo akina Confederation ngo n'andi yo mu mashampiyona yoroshye yajyaga muri Champions League ubwo ni zape n'izindi zose zo muri za Djibouti bagendeye ku busore bwa muri Champions League bwa mu Rwanda rugakina ibyo muri Champions League ubwo muri Super League wenda gushaka kutagira amikipe kubera ngo ayo amakipe ibiri limite n'amakipe 28 urumva ari limite kugira ngo uzaze muri 24 za mbere ku mwana wa Afurika ndege bakajya ndimara kesho gukina n'ikipe wenda tuvuge yafanye naje se ikagenda Rayon Sports igaye Gasogi United Kings yarambwira ati abantu bari kwibeshya ngo amafaranga ngo ikipe yanjye isenyuka rero ati muribeshya njye amasezerano nasinyanye n'umujyi ikipe yanjye iramutse itwaye igikombe igasohoka bazamfata nshaje ijana ku ijana amatike hoteli ibintu byose bazamenya ikipe ati ikibazo mfite ni iki aragiye gasohoka kenisi yasohoka kuko nabyo bishoboka icyo rero kiduha isomo rimeze riti mu budage byabaye ikipe yitwa Transafrontaire kuri finale izatuna Leverkusen n'ikipe yo mu cyiciro cyo hasi izi kipe rero kuri cya kibazo cyawe za Rayon Sports na polisi zihita ngo zirakomeye amakipe yo mu Rwanda ntabwo murutanwa n'ivo cyane ubu hari gukora umutima cyane nokawuti bari 90 bisigaye birasaba imbaraga z'umutima ku mutoza ku bakinnyi ku bafana ku buyobozi birasaba ko uretse afunga detaye ye niba yari yo kugera kuri finale ibitari ibyo Bugesera mwahagwa nashoje yes ngayo nguko nuko dushoje kuri igikombe cy'amahoro ngo tubihari icyumweru gitaha tuzarebe uburyo imikino izarangira tukamenya amakipe abiri ajya ku mukino wa nyuma.